Sasa uyu bumvise ufungura munyari agiye gusohoka. Aha katurebe, uyu ntabwo arareba inyuma ye, kumbe ko bamutegereje ko afungura. Maze dore anti Shivani, Shivani yaraje kwinjira mu nzu, ashaka gufunga. Yekeke, basi basi basi, dore filimi ngeze mu nzu, gufunga hano biranga, basi baramwinjirana, rakanda ni ndani. Sohoka, sohoka gasiya. Ehe, sibwo bati ehe kurwana, sohoka Alex. Ndeka yazanye ivarisi ye, genda genda. Yari yicaye Alex, nyikira rwose mu rugo rwanjye. Sawa, ndaje, uru ni urugo rwawe, mbabarira. Nyenyenyenye, hano ni iwawe. Dore filimi rero, ntabwo ndi busohoke. Maze hazanye nawe bagenzi, mushiki aramuruza, arashaka kwica umugore, kamukubita agende. Yehehe, bagenzi.